Imana Yesu uyu munsi ndo kuyiroye araruguru ari umukire afite igipfuro bakoze tugende mana hoko eh tugende mana urukambaro geze mu mayina ahantu tugiye ni mu bakirisitu kugira ngo rero baduhe uburyumva ni ukugenda dutera ikora turirimba genagena ndirimba Turabona inzara yisha abantu gifite umutekano se peti naje gukina namwe Yesu urumva nkubwiye nimba nkubaguhaye akazi ejo bundi ni ukuvanga nuko mumaze kubyina va mu nzira mani twigende turabona inzara iri gutuna abantu wagira cyane cyane mu nzira umuntu ajya kwirira kandi ndumva fute ufite ngo muyamo arashaka ibiryo sha ndaje ndebaye da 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 ngao